abantu mwese mukora betting twabaza ni website nziza yitwa oyebet.com tuweza prediction enye buri munsi bazifite kugeza ku kigero cya 90% kugira ngo nizi prediction rero usabwe iki kufata bonus ya 300 cyangwa se 15 ku kwezi nkuko mubibona rero ayo na matike yagiye atsinda mu bihe bigiye bitandukanye hamwe na oyebet.com hakomeje kugenda hakorwa imiti myinshi igitandukanye rero injira uyu munsi kuri oyebet.com ngize ikibazo cyangwa se ibyo ushaka gusobanuza uratwandikira cyangwa duhamagara kuri yo nimero murimo murabona iratambuka kuri za screen zanyu cyangwa se uce muri description iyi nkuru harimo link ya oyebet.com ikandeho maze winjire niko bimeze hamwe na oyebet.com your home of prediction. Nongeye kubasuhuza kandi mbifuriza ineza y'Imana mwese dukomeza kubana umunsi kuri muhekane ndetse n'ibiganiro amakuru ya sport tugenda tukugezaho umunsi kundi wowe wahise muneza ryo kuzajya ubana natwe turagushimiye kandi uru wagaciro kenshi cyane uruwo kubahwa reka twinjire mu makuru ari muri ekipe ya Rayon Sport muri ekipe Rayon Sport harimo kuvugwamo byinshi bigiye bitandukanye nyuma y'umwuka mubi umaze iminsi uvugwamo hagati y'umukinyi Ojera Kimu ruvu mu mitima Isaac rwatubye Abdul rero kapiteni w'iyi ekipe yagize icyo bivugaho ubwo yagiranaga ikiganiro na televiziyo ya YouTube ya Rayon Sport nyine nk'ibisanzwe aho yavuze ko umwuka mubi uri muri iyi ekipe ya Rayon Sport ari umwuka usanzwe ko kutagira ibyo bumvikana nk'abakinyi cyangwa se ko bakubyira ngo gira ngutya muri football nyine nk'ibisanzwe ukaba wakwikorera ibyawe ngo nibyo ngibyo biri muri ekipe ya Rayon Sport rero nyuma y'ingibi byose birimo kugenda bivugwamo mukinyi Ojera Kimu agiye gusiga inoti ekipe ya Rayon Sport mu buryo bukomeye cyane aho agiye guhabwa akayabo ndetse ekipe ya Rosporo kuko azaba ariyo imugurishije kaza gusaruramo amafaranga menshi aruta ayo isanzwe yinjiza ku bibuga ndetse niyo yaba yakiye imukino ukomeye cyane Ojera Kimu agiye kwerekeza muri ekipe ikomeye cyane iherutse gusakirana na ekipe ya Rosporo ndetse kaza kuyikuramo mu buryo bukomeye cyane nyine mu bihe byatambutse rero ni byinshi tugiye kuba tugarukaho muri iyi ekipe ya Rosporo harimo kuvugwamo amakuru menshi agiye atandukanye nako kandi ekipe Rosporo Women Football Club ntago twagira tutayikomojeho nayo ikomeje kugenda yitwara neza ndetse ica impaka muri championnat y'ikiciro cya mbere nyine cy'abagore hano mu gihugu cy'u Rwanda ni byinshi birimo kugenda bivugwa muri iyi ekipe ya Rayon Sport habi y'abagore ndetse n'iyabagabo ariko tugiye kwibanda muri Rayon Sport y'abagabo ese Ojera Kimu asigiye iki ekipe ya Rayon Sport amahirwe ahari ese aragenda ryari ko bisa n'ibyamaze kuba bitangazwa gusa hari abandi bakinyi bagomba gukurikira uyu Ojera Kimu ndetse bivugwa ko na Eritier Ruvumbu Nzinga nawe rwose bivugwa ko nawe hari indi ekipe irimo kugenda imushaka ubundi bivugwa ko muri ekipe ya Rayon Sport harimo kuvugwamo abakinyi bagera kuri batandatu ekipe ya Rayon Sport yakiye nyine yaba yarakiriye ubutumire bw'amakipe yo hanze arimo kugenda abashaka murabo bakinyi rero Ojera Kimu we bikaba byamaze kuba biba official reka nze rero mbikuvire imuzi n'imuzingo nkubyire ngo bimeze bite byifashe bite nze kuba mbikubyira byose kimwe n'andi makuru ari muri ekipe ya Rayon reka mbaze nkubwire ko nyine tubafite website nziza oyebet.com kuri mwese mu gukora betting tubereza prediction enye zifite ibikubo byo ku rwego rwo hejuru ni prediction zibagira ku isaha 5 kugira ngo prediction rero kirejwe nkabyo ni ibintu biri simple cyane aho fata buruma yo 300 ku cyumweru cyangwa se 15 ku kwezi nimba amazi kubikora ngo ricyo nimbo cyane ubwo nyine winje umubare wabatunze agatubutse ariko nyine babe bagakesha oyebet.com nyine ariko baba bakuye muri betting bitewe n'izi prediction tuba twaguhaye umunsi kuwundi rero ama miliyoni menshi arafumbatizwe ekipe Rayon Sport ekipe ya Rayon Sport Club yo muri Libya irashaka umukinyi Ojera Kimu wa Rayon Sport wayizonze mu mikino ibiri yakinye n'iyi ekipe amakuru rero dukesha ibijya makuru bigiye bitandukanye bikora kuri Sport ndetse n'amakuru vite TV twaje kumenya kandi yizewe nuko ekipe ya Rayon Sport yamaze kohererezwa ubutu ekipe nyine iyi ekipe ya Rehe ya Al Hilal Bengazi rutse gukina na Rayon Sport ko yamaze kohereza ubutumire muri Rayon Sport bwuko yaba ishaka Ojera Kimu Al Hilal Sport Krebe rero yiteguye gutanga ibihumbi 70 by'amadolari ni ukuvuga amafaranga y'u Rwanda angana na miliyoni 44,640 n'amafaranga 500 y'u Rwanda ndetse ikajya ihemba uyu musore asaga ibihumbi 4 by'idolari anganya ubwo ni angana na miliyoni 43,633 nyine tubareranyije na idolari rigeze uyu munsi mwivunjisha
Ekipe ya Rayon Sport rero ntirasubiza ubu busabe bwavuye muri Libya, aho ikipe ya Rayon Sport iheruka gusezererwa na RS Sport Club, nyine RS Sport Club Benghazi yitsinze penalty enye kuri ebyiri nyuma iyo kunganya igitego kimwe kuri kimwe mu mukino wo kwishyura wabereye kuri Kigali Pele Stadium, ndetse yari yuzuye abafana mu buryo bukomeye cyane. No mukino Rayon Sport itatangiye neza kuko hakiri kare cyane ku isegonda rya 40 ry'umukino RS Sport Club Benghazi yari yamaze kubona igitego cya mbere cyatsinzwe na Ezedine wanatsinze igitego mu mukino ubanza. Gutsindwa iki gitego rero hakiri kare byatumye Rayon Sport itangira umukino idatangira umukino neza kuko byayigoye kuba yagaruka mu mukino. Rero Rayon Sport ibifashijwemo n'umurundi n'umurindi w'abafana bari buzuye kuri Kigali Pele Stadium yagiye yinjira mu mukino gake gake bituma ku minota 38 w'igice cya mbere Eritier Ruvumbu Nzinga yakinaga neza na Soromogo Ari ba rwose basubije umupira neza cyane maze bawutera neza hariya muri cross imbere y'izamu usanga Ojera wakimwe mu rubuga rw'amahina atsinda igitego cyo kwishyura ibiba nyine igitego kimwe kuri kimwe. Ibi byatumye rero uyu Ojera wakimu abengukwa n'iyi ekipe ya Arahirari Sport Club Benghazi yo muri Libya kuko yari yayizonze mu buryo bukomeye cyane iza gutangaza ko yifuza uyu mukinnyi ndetse ikaza gutanga nyine ibihumbi mirongo hafi ibihumbi mirongo irindwi by'amadolari nyine angana na ziriya miliyoni twababyiye. Niko bimeze ekipe ya Rayon Sport nayo iri gutekereza nyine ibyo yifuza, ariko ekipe ya Rayon Sport ikabitegereje kugira ngo Ojera Joachim akine derby bafitanye na ekipe ya APR Football Club nyine muri uku kwezi mu mpera z'uku kwezi turimo, ubundi ikaba yasubiza iyi bid prito iyi proposal ya ekipe ya RS Sport Club yo muri Libya. Bivugwa ko ekipe ya Rayon Sport igomba guca iyi ekipe asaga miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo ize kuba yakwegukana Ojera Joachim. Harimo haravugwa ko rero ko na Eritier Ruvumbu Nzinga bivugwa ko agiye kuyaba nawe ekipe Rayon Sport yaba yarakiye ubutumire bwa ekipe imushaka mu buryo bw'ibanga rikomeye cyane ekipe ababana natwe twarayibabyiye umunsi kundi, ariko turaza kubigarukaho mu nkuru yacu iribuze kugenda ikurikira iyi ngiyi. Ni byinshi birimo biravugwa muri iyi ekipe ya Rayon Sport, nako kandi nkubwira ko muri iyi ekipe ya Rayon Sport harimo gutangwa ubutu nyine harimo gutangwa amabaruwa menshi y'abatoza bifuza kuza gutoza iyi ekipe, aho bivugwa ko abatoza basaga 150 aribo bamaze gusaba iyi ekipe kuba baza kwitoza, harimo ndetse n'abakipe harimo n'abatoza batoje amatsinda ya CAF Confederation Cup umwaka ushize, kuko ngo ekipe Rayon Sport ni ikipe ifite izina rikomeye cyane mw'abantu mwe nkimara kubona ko aya makuru ariko ameze nge byantangaje cyane nkaho hasize amasaha atageze ku 10 nyuma y'amasaha 9 yonyine ekipe Rayon Sport imaze gutangaza ko yatandukanye n'umutoza wayo uyu bamwita Yameni Zerfani umunyatunisia, ko hamaze gutanga ko ekipe Rayon Sport yari maze kwakira imeri zisaga 100 z'abatoza bashaka kuza gutoza iyi ekipe. Yemerera dusoreza aha ngaha rero amakuru menshi kimwe n'ibindi byose bikomeza kugenda bivugwa muri Sport mu Rwanda, turakomeza kugenda tubibagezaho iyi Univerity TV, mukomeze mugira ibihe byiza turaba.